Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane bene data. Uyu munsi turanezerewe ko Imana yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tuvuge ku byanditswe byera. Uyu mwanya ndawukunda cyane, ijambo ry'Imana rya buri munsi ni ikintu cy'umugisha Imana yaduhaye. Rero namwe ndabashishikariza kugira ngo mujye mubishyiramo imbaraga, mubyakire, mubyumve, mukunde gusoma, mukunde kumva, kuko nibyo kujya byacu bya buri munsi bitunga ubugingo. Nkuko umubiri utabaho utajya utawugaburira, niko n'ubugingo buba bukeneye ijambo ry'Imana kugira ngo bashe gukomera kandi burusheho kumera neza. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi turavuga ku byanditswe byera dusanga mu gitabo cya Zaburi ibice ijana na kimwe n'ibice ijana na bibiri. Dusome muri Hoseya ibice 13 n'ibice 14 ndetse no mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 5. Imana ishimwe cyane. Kandi nkuko bisanzwe bigenda iyo dusoje igitabo tuvuga incamake yacyo, uyu munsi rero turagerageza kuvuga mu ncamake y'igitabo cy'umuhanuzi Hoseya, turebe uko bimeze. Imana ihabwe icyubahiro. Rero ikintu cy'ingenzi cyangwa se ijambo nyamukuru ry'uyu munsi turarisanga mu Baheburayo ibice 5 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo umutambyi mukuru wese yatoranijwe mu bantu ashyirirwaho gukora ibyerekeye Imana kubw'abantu, kugira ngo ature amaturo, atambe n'ibitambo by'ibyaha, kandi abasha kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye, kuko nawe agoswe n'intege nke. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ibi numvise ari ijambo rikomeye kandi rifite imbaraga. Hano bakoresheje ijambo rivuga ngo umutambyi mukuru wese yatoranijwe. Urebye iki gitabo kivugamo iby'umutambyi mukuru ari we Yesu Kristo, ari we waje gusimbura abandi batambyi bose bagiye babaho mu bihe bya mbere. Yari umutambyi ubasha gutamba ibitambo kandi akaba n'igitambo icyarimwe. Ariko ahangaha rero bavuze ngo umutambyi mukuru wese iyo atoranijwe mu bantu ashyirirwaho gukora ibyerekeye Imana kubw'abantu. Imana ishimwe cyane. Iri jambo naritekerejeho cyane, numva ni ngombwa ko ndibasangiza. Wenda tutavuze n'umutambyi, ariko reka mvuge ngo abantu twese twatoranijwe n'Imana, abantu bose Imana yamenye, abakristo, abitirirwa izina ry'Imana, twese twatoranijwe n'Imana. Kandi Imana ijya kudutoranya, Imana ijya kugutoranya ikakuvana mu magana menshi y'abanyabyaha cyangwa hanze mu buzima bundi butari bushobotse, ikakuzana hafi yayo. Ndagira ngo nongere mbibutse icyo ko mwatoranijwe kandi mutoranywa, ntago mwatoranijwe ku busa, ahubwo twatoranijwe kugira ngo dukore ibintu byose byerekeye Imana kubw'abantu. Dukore ibyerekeye Imana, dukore iby'Imana yishimira, kugira ngo abantu b'Imana barusheho gukizwa, abantu b'Imana barusheho kubona ineza, barusheho kubona urukundo rw'abana b'Imana, urukundo rw'abantu bamenye Imana. Nicyo ngicyo buri wese. Ijambo ry'Imana naherutse gusoma ibyo byaje byavuze ngo twahamagariwe, Imana yaduhamagariye kugira ngo dukore ibiyihimbaza bituma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nawe nshuti mukundwa uri kunyumva aho uri hose, ndagira ngo wongere umenye icyo Imana yagutoranyirije, umenye icyo Imana yakoze ku bwawe, byatumye uri aho uri uyu munsi. Aho ngaho uri, aho buri wese ari, aho yicaye, yaba mu kazi, yaba muri famiye, yaba aho aherereye mu bihugu turimo hirya no hino ku isi, hari impamvu turi aho ngaho turi. Imana ihadushyire kugira ngo dukore ibinezeza Imana, dukore iby'Imana kubw'abantu, kugira ngo tubashe gusohoza umugambi w'Imana, tubashe gutamba ibitambo bizima Imana ibasha kugira gute kwishimira. Kandi noneho ikindi twatoranijwe cya kabiri ngo ni ukwihanganira
reka mvuge ngo abantu bavuye ngo kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye, kamvuge ngo kwihanganira abanyantege nke. Iri jambo ririmo ikintu cyo guca bugufi. Twaratoranijwe n'urwego waba uriho urwo rwo rwose, ushobora kuba umuntu ukomeye wize amashuri menshi, ufite amafaranga menshi, uri no mu nzu y'Imana, uri umukristo cyangwa se utari n'umukristo, ariko ibyo byose Imana yabiguhereye kugira ngo ubikoreshereze umurimo w'Imana kandi bitume ucishwa bugufi. Guca bugufi igihe kiragera, Imana ikadushyira hejuru mu gihe gikwiriye, Imana ihabwe icyubahiro. Nicyo abantu b'Imana twatoranyirijwe, nicyo abantu bamenye Imana batoranyirijwe, cyangwa se n'undi wari we wese, kuba uriho, kuba uri aho ugomba kuba, nuko hari ikintu Imana igushakaho. Imana ishimwe cyane. Rero nkuko twari tumaze kubivuga mu gitabo cyangwa se mu ncamake y'igitabo cy'umuhanuzi Hoseya, bimwe mu byo tugiye kuvugaho niyo ncamake ndagira ngo twongere tuyigarukeho, kuko iki gitabo twagishoje. Rero iki gitabo cya Hoseya cyanditswe na Hoseya mwene Beri, we ku giti cye niwe wacyanditse. Ubundi izina Hoseya risobanura Uwiteka arakiza, nicyo Hoseya risobanura, Uwiteka arakiza. Akaba yaracyanditse ageze mu zabukuru, mu kinyejana cya munani, hasaga mu myaka 175 na 125 mbere y'ivuka rya Yesu. Kandi iki gihe acyandika ni mbere y'uko Abashuri bajyana Abisirayeli mu bunyage, babajyanaho iminyago. Kandi noneho muri iki gitabo cya Hoseya, Hoseya yashaka kuvuga ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli, akunda gukoresha ijambo Abayefurayimu. Iyo avuga Abayefurayimu hano hose uzasanga muri iki gitabo Abayefurayimu yashaka kuvuga Abayisirayeli cyangwa se ubwoko bw'Imana. Rero Hoseya yandika iki gitabo yari ari mu gihugu cya Isirayeli. Kandi noneho ubutumwa yashakaga gutanga nyine bwarebaga Abayefurayimu cyangwa se Abayisirayeli, kuko muri iki gihe Abayisirayeli bakundaga gusenga ibigirwamana. Ikigirwamana cyitwaga Bayali, cyari ikigirwamana cy'Abanyakanani. Abo ngabo bibwiraga yuko iki kigirwamana cyitwaga Bayali, bibwiraga yuko gitanga urubyaro, kigatanga uburumbuke. Hanyuma bakagisenga bakimuza, bimura imana yabo, bashyira ibigirwamana imbere. Rero bari bamaze guca ukubiri n'itegeko ry'Imana, cyangwa se baragiye hirya y'Imana, barateye Imana umugongo. Kandi noneho ikindi kibazo cyari gihari cy'ingutu ni uko Hoseya yandika ni yashakaga kubabwira kuri ibi bintu bigendanye no gusenga ibigirwamana, abihanangiriza uburyo bakwiye kugarukira Imana bagaca bugufi, ko Imana izabagirira imbabazi. Ikindi dukwiye kumenya ni uko muri iki gihe ubwami bwa Isirayeli, murabyuka, bwari bwariciyemo ibice bibiri. Hari ubwami bw'amajyaruguru, ubwami bw'Iyuda bw'amajyaruguru, ndetse n'ubwami bw'amajyepfo. Ahangaha abategekaga Ubuyuda, bamwe cyangwa se icyo gice cy'Ubuyuda muri iki gihe cya Hoseya harimo yabayeho cyasahanura mu gihe cy'abami bane bategetse Ubuyuda, harimo witwaga Uziya, harimo witwaga Ahazi, Hezekiya ndetse na Yotamu. Aba nibo bategekaga Ubuyuda mu gihe cy'umuhanuzi Hoseya. Kandi noneho hano mu bwami bw'amajyaruguru, aho twakwita muri Isirayeli, aho ho hategekwaga n'uwitwaga Yerobowamu. Muri iki gitabo rero bimwe mu bintu by'ingenzi birimo ni uko Hoseya yashakaga kwemeza Abisirayeli ko bakwiye kwihana, bagaca bugufi, bakagarukira Imana yabo, kuko bari barigometse, baragiye kure y'Imana, bakayoboka ibigirwamana.
ariko noneho abereka ko nubwo bagiye kure y'Imana hari urukundo rw'Imana. Haleluya. Imana ihora ibagirira urukundo, Imana ihora itegereje yuko bihana, itegereje yuko bahindukira bakamenya ukuri. Imana idufashe cyane. Rero icyo ngicyo nicyo Hoseya yaragendereye. Ikindi wenda nuko iki gitabo kivuga ku buzima bwa Hoseya we ku giti cye, ariko kikavuga no ku buzima bwa Isirayeli, ubwoko bw'Imana. Izo ni parite ebyiri zigize iki gitabo cya Hoseya. Ikindi nuko agaragazamo urukundo n'imbabazi z'Imana. Rero ibintu bitatu by'ingenzi twakura wenda muri iki gitabo nuko icya mbere, Imana idukunda urukundo rutatuma itureka. Nubwo twaba twarakoze ibyaha, nubwo twaba turi abanyantege nke, Imana yanga icyaha nibyo, ariko ishaka umunyabyahindukira akareka ibyaha bye. Icya kabiri, ibyaha byacu bidutandukanya n'Imana, ariko noneho Imana ishobora kubyihanganira. Imana ishobora kwihangana ikatubabarira mu gihe twemeye guca bugufi. Ntabwo Imana yakwihanganira yuko tuguma muri ibyo byaha, ahubwo Imana iradukebura. Niyo mpamvu yagendaga ibateza ibihano bimwe na bimwe kugira ngo bayigarukire. Rero ibyaha byacu bidutandukanya n'Imana, ntabwo Imana ishobora kubyihanganira ngo iturekere aho ngaho, ahubwo ibishaka ngo tugaruke. Ikindi cya gatatu ari nacyo wenda twasorezaho, nuko Imana ikomeza kudushakashaka no kuduhendahenda igihe aricyo cyose tuyivuyeho, igira ngo duce bugufi tugaruke mu buntu bwayo. Imana ishimwe cyane. Rero nasoza mbwira buri wese, we wagize intege nke, we wasubiye inyuma, Imana irashaka yuko uyigarukira, kandi hora yiteguye. Imbabazi z'Imana ziracyariho, Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi kugira ngo irusheho kukugirira neza, irusheho kugutabara. Nubwo waba warabaye nk'Abisirayeli baragiye kure, ariko Imana irashaka ngo uyigarukire kuko yiteguye kukubabarira. Imana yacu n'urukundo. Nibyo mbifuriza mwese, kongera kugarukira Uwiteka, kandi tukaba abatambyi bazima bemera kugirwa inama n'Imana, tukemera gukora ibyo Imana yadutoranyirije. Ibyo nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Amen.